Mu Kinyarwanda upfa n'ukwita Imana mu Kinyarwanda yaragarutse iyo ntabwo cyari cyawe ejo ndagirwa usanga bagize ikibazo ubwo none nibaje kuvuga mbese Rubaho yaba jenoside cyangwa intambara uwishwe n'abihorera uwazize impanuka cyangwa se uwazize indwara abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi jenoside yangiza impfubyi ariko ntikanyibagize abandi bantu nabo bababaye bazize urugomo rutizwe jenoside abo bavandimwe nabo n'abandi
bantu ndabasabira abo bafandimwe nabo n'abantu ndabakomeza abo bafandimwe nabo n'abantu ndabazirikana urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi ishema n'urukundo byanjye si ibyo mvana mu buzima bwa munsi si n'ibyo mvana mu bintu ahubwo mfite ishema ry'ubumuntu ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi iyo myumvire y'ugucungurwa niko kabando kanjye ku rugendo nayivomye mu kwemera mfitiye Yesu Kristu ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda ubwo bukristu nibwo bwunganiye ubunyarwanda urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi urupfu rwunga abantu n'Imana yabahanze bakaba mu rukundo rwuzuye rwa Data urwo rukundo nicyo cyanga cy'ubuzima bwanjye urwo rukundo niyo mizero y'ubugingo urwo rukundo nicyo cyerekezo cy'ubuzima nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana
Ibyumbwira birahanya mu matwi Ibyumbwira n'ubupfa upfa Cyohono hinduka Urumunyabwenge ngira nawe kubumwiyabura ukabumwera ukawuriwe wabihisemo kuvuka mu bakire cyangwa ukavuka mu bakene si wowe si wowe wabihisemo sinundi wabiguhitiramo n'ukurimba nk'urugamba yaguhanze yonyine niyirize kawahandi cyubimenya ubimenye ntacyuramenya ntacyuramenya Chika muri rubanda Ubabwira ku bwoko bwawe burutu bw'abandi Uracyajijiriwe Kutigira kubana b'inyange Waduhaye urugero rwiza twese Ku munda ari nk'undi Ntacyuramenya Udakunze ngo akundu waruza Ya kundi mana tigeza rabukwa Reka kumuto teza n'ikiremwa cyayo Uko wisanze niko nisanze Uko wibonye niko nibonye Na uhitamo Ubwoko n'igihugu nta uhitamo indoro n'indeshyo ntacyuramenya ntacyuramenya Choose a man, choose a man, you are a man, you are a man.
Bavandimwe duhuriye muri uyu muhango wo gusoza ukwezi kwahariwe kwibuka no kuzirikana Jenoside yakorewe Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abahutu muri mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndabashuhuje. Mbo nk'uko mubizi uyu muhango wo kwibuka watangiye ku itariki ya mbere y'ukwa cumi ukaba twarawugeneye ukwezi kose kwa cumi, ariko uyu munsi kubera za gahunda nyinshi twawugeneye gukora umuhango wo kurangiza iyo mihango yo kwibuka. Mbo nk'uko mubizi rero umunsi watangiye ku itariki ya mbere, umuhango watangiye ku itariki ya mbere kwa cumi, muzi ko twakoze icyo gihe twakoze misa ndetse haza kuvugwa n'amagambo. Hanyuma iminsi yakurikiyeho twagiye dutanga ibiganiro ku maradiyo anyuranye, ibyo biganiro bikaba byarabayemo ubutanga abatangabuhamya bagiye bahagarara kuri ubwo bwicanyi bakavuga uko byagenze abandi, ndetse bakaduha ubuhamya bwanditse tukabusoma. N'ubu rero ibyo nubwo uyu munsi tugiye gukora umuhango wo kurangiza uko kwibuka, ariko n'ejo bundi bizakomeza kuko bizamara ukwezi kose. Ubwo rero mbere y'uko dukomeza imihango yateganyijwe uyu munsi, nagira ngo mbasabe dufate umunota umwe maze tuzirikane izo nzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abanyarwanda no mu bwoko bw'Abahutu mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Murakoze. Ubu rero noneho tugiye gukurikizaho, birumvikana ko bitabye Imana, twizeye ko Imana yabakiriye mubayo nk'uko twabasabiye, ariko n'uyu munsi twongere dusabe Imana ikomeze n'imiryango yabo. Ubu rero hagiye gukurikiraho amasengesho agiye kuvugwa na padiri, umupadiri uhari, ubwo twamuha ijambo akadusengera, hanyuma kari bukurikireho uhagarariye uwo mu idini ry'abayisilamu, kuko twese ntabwo turi mu idini rimwe, hanyuma haze gukurikiraho n'umupasiteri nawe niba ari kumwe natwe. Ubwo rero padiri uri hano namuha ijambo maze akadusengera. Murakoze. Padiri niba ntawe uhari, ariko ndakeka bitatubuza gusenga kuko natwe turi abakirisitu, turimo abari mu idini ry'Abagatulika. Ubwo rero nkaba ngira ngo dusabe Imana Nyagasani, ariyo nkuru, ariyo yaturemye, ariyo itubeshejeho, ariyo igenga byose, itubabarire kuko muri ubu buzima tubamo ku isi, nubwo umwana wayo yaduhaye inzira tugomba kunyuramo rwose, ariko tugira intege nkeya, tugakosa, ndetse hakaba n'igihe dusubiranamo, kandi ubundi twara abavandimwe tugakora ibyaha ndetse tukicana, ari nabyo uyu munsi tuzirikana abantu bo mu bwoko bw'Abahutu, Abanyarwanda no mu bwoko bw'Abahutu bazize ayo maherere. Turagusabye rero Nyagasani, twizeye ko wabakiriye mu bwami bwawe,
turagusaba kandi ngo aho bari bakomere n'imiryango yabo basize hano kuri iyi si nayo ikomere, abana babo, abadamu babo n'abandi bose mu miryango yabo, n'abanyarwanda kandi bose, amoko yose na kuvangura, ndetse na bakoze ibibi babishe babahitanye ari inzira karengane, nabo Mana yacu ubababarire, maze ahubwo uduhe kugira intege zo kutongera kugwa muri gutwarwa na Sekibi, maze tubane mu gihugu cyacu nk'abanyarwanda, nk'abavandimwe, nk'abana bawe. Mana yacu turabigusabye utwumve. Ubwo rero niba ndasaba umuyisilamu nawe kuba yadusengera nawe akurikije idini ryabo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalatu wasalamu ala rasul al-karim. Ku izina ry'Imana nyirimpuhwe, nyirimbabazi, ishimwe n'ikuzo n'iby'Uwiteka, we waremye ijuru n'iyisi dutuyeho. Amahoro n'imigisha bibe ku ntumwa Muhammad n'izindi ntumwa zose zamubanjirije. Bavandimwe, Banyarwanda, Banyarwandakazi, turi mu bihe bitoroshye twibukamo Jenoside yakorewe Abahutu, abacu bahitanywe na ba Sekibi. Amateka Abanyarwanda twanyuzemo yari akwiriye kutubera imbarutso yo kugira igihugu ntangarugero mu mibanire y'abagituyemo, ariko siko bimeze. Sekibi FPR Inkotanyi akomeje umurindi w'irimbura bwoko, yabaye imbarutso aba kandi umufatanyabikorwa wa Jenoside yakorewe Abatutsi. FPR yanarimbuye Abahutu. Ikibabaje nuko ituna muri cumu, dore ko n'ubu ikomeje kugarika ingogo. Nyamara Imana mu kurema umuntu yamugize ikiremwa ntayegayezwa ku bijyanye n'ubuzima, yaba umuntu, byaba itsinda ry'abantu, yaba leta, ntawe ufite uburenganzira bwo kwambura ikiremwa muntu ubuzima kubera gusa icyo ari cyo, icyo yemera, n'ibindi byose biri mu burenganzira bwite bwa muntu mu mibereho ye. Agaciro k'umuntu karakomeye cyane. Korani ntagatifu igaragaza neza uburyo Imana yaremye umuntu ikamuha agaciro karuta k'ibindi biremo. Ibyo tubisanga mu isura ya 17, umurongo wa 70, aho Imana ivuga iti: mwene Adamu, ubwe ni umuntu ivuga, twamuhaye icyubahiro. Naho ku murongo wa 61 hakerekana uburyo Imana imaze kurema Adamu yategetse abamarayika kumwubamira, bikaba bigaragaza icyubahiro Imana yaremanye umuntu. Tugumye muri Korani tugasoma isura ya 5 umurongo wa 32, havuga ko uwishe umuntu umwe ari nko kurimbura imbaga, kandi nanone urokoye umuntu umwe aba ari nko kurokora imbaga. Ibi byose ni ibigaragaza uburyo umuntu afite agaciro imbere ya nyiribiremo. Umwe mu bigishwa b'intumwa witwa Ali, Imana imwemerere ibikorwa bye, yagize ati: mu by'Imana yaremye harimo abamarayika, inyamaswa n'abantu. Akomeza avuga ko ibikorwa by'umuntu binyura mu bintu bibiri umuntu yakwita mu rurimi rw'Igifaransa raison et passion, ni ukuvuga ubwenge no kwifuza. Ati: iyo kwifuza bisumbye ubwenge, umuntu abarutwa n'inyamaswa.
arongera ati iyo umuntu akoresha ubwenge Imana yamuhaye akanesha ibyifuzo bye ashyira mu kuri ibifite agaciro ku burenganzira bwa muntu uwo aba afite n'agaciro ku Mana karuta k'abamarayika bafite ibi rero nibyo FPR inkotanyi babuze bakoze ibirenze iby'inyamaswa turasaba ngo Imana ibagarure umurongo wa kimuntu batekereze kimuntu bakore kimuntu mu kurangiza ndasaba Uwiteka Rurema ngo ahiruko ridashira abo bose bazize amabi ya Sekibi abahutu abatutsi abatwa ndetse na bamwe mu banyamahanga FPR yagiye yica hirya no hino mu karere k'ibiyaga bigari no hanze yako kwibuka ni ngombwa ntibigomba kwiharirwa na bamwe umuntu ni nkundi nta bwoko busumba ubundi aho ni umwigishwa Ali avuga ko iyo ibyifuzo by'abantu bisumbye ubwenge bakora ibikorwa birenze iby'inyamaswa mana turagusaba ngo ujye uhora tujye imbere dutekereze kimuntu dukore kimuntu ndetse duhere turi imbere y'ibindi biremwa dukoresha ubwenge waduhaye twubaka umuntu nyawe amen ndasaba nanone mu pasteri niba mu pasteri uhari nawe kudusengera hanyuma nyuma ye agakurikiraho akaririmbo niba ntawe ubonetse ubwo twakurikiza akaririmbo noneho ora gusenga ariko ntago ndo mu pastor yet. We. Reka dushime Imana. Mana turagushima kuko uri Imana idukunda uri Imana ikunda abantu bose uri Imana ikunda abanyarwanda. Mwami Imana waradukunze twese uratwitangira utanga umwana wawe kinege Yesu Kristo aradupfira amaze mwami amaraso yamenye yishura ibyaha byacu byose. Ibyaha byacu byose harimo n'ibyo kwicana mwana. Turasenze rero ngo utabare igihugu cy'u Rwanda ibyabaye byarabaye ntabwo dushobora kugarura abagiye mana turagushima yuko uri mana nyiri imbabazi uri mana igira impuhwe uri mana itabare. Duterane rero imbere yawe mwami kugira ngo turebe ibyahise ariko mana tunakwizere yuko Mana udufasha maze ubwicanyi bwabaye ntibuzongere. Ntibuzongere mwami kuko abantu uradukunda ahubwo icyo wanga wanga icyaha. Niyo mpamvu tugusabye ngo mana wigaragaze mu gihugu cy'u Rwanda mu Banyarwanda maze mana ushyireho fin ku bwicanyi mwami burangire. Mana abategetsi b'u Rwanda Uwiteka nabo bahindura imitima. Bahindura imitima kugira ngo mana bakugarukire bare kubwicanyi bashake icyagirira abaturage akamaro. Kandi mwami niba ibyo ngibyo batabishoboye turasenze kugira ngo mana na ubahindure kuko ni wowe ushoboye guhindura ibintu n'ubwo bwose ukoresha abantu. Nuko rero mwami mana reba abantu mana bazakurikiza ikiremwa muntu kugira ngo mwami wowe ubwawe wowe waremye abantu abari wowe witegekera ubinyushije mu bantu bakwizera mu bantu bakumva mu bantu bashakira abaturage icyabateza imbere nuko ukomeza ubane natwe ukomeza ubane n'abanyarwanda aho bari hose mana dusesekaze mu rukundo maze ubwicanyi butuvemo mu izina rya Yesu Mwami mana wigaragaze kugira ngo igihugu cy'u Rwanda ahubwo kibera amahanga yose igihugu cy'u Rwanda rushya kibera amahanga yose icyitegererezo cy'uko
mwami dufite urukundo dukundana nta mutwa nta mugutu nta mututsi ahubwo twese turi umwe imbere yawe ko amaraso yawe Yesu Kristo ariyo yamenekeye buri munyarwanda uwo ari wese ubwoko ubwo ari bwo bwose nuko mana turagushimye tuguhereshe kino gitaramo niko nacyita mwami dutamiye imbere yawe kugira ngo umwuka wera aba ari uyobora ibiri byose kandi mwamari nako ukize imitima yakomeretse kubera ubwicanyi bwabaye ku mpande zose ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen amen Thank you.
nyuma ya masengesho meza tumaze kumva naka karirimbo mboneyeho mu izina rya komite mpuzabikorwa y'urwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda mboneyeho gushimira abadufashe muri aya masengesho abamaze kudufasha hanyuma mwese twese uko duteraniye hano nkaba mbahaye ikaze muri uyu muhango nshimiye kandi byimazeyo abaje kudutera inkunga barimo nyakubahwa perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro ndetse n'abaminisitiri n'abandi bayobozi bafatanyije uwo murimo nkaba mbashimiye nkaba nshimiye kandi n'abagize urwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda mwese turabashimiye nkaba nshimiye n'abatumirwa bashoboye kwitabirira uyu muhango ubu rero ikigiye gukurikiraho ubu noneho tugiye gufata akanya tuganire tugiye kumva ijambo ry'umukuru wa komite mpuzabikorwa ya RBB hanyuma haraza gukurikiraho uturirimbo tujyanye n'uyu munsi hanyuma turaza no kumva amagambo aza kuvugwa na bamwe mu batumirwa hanyuma ibiza gukurikiraho ubwo turi buvuge nyuma ubwo rero mpaye ijambo umukuru umuhuzabikorwa umukoordinateri wa komite mpuzabikorwa ya RBB ambasaderi Jean Marie tumutega amatwi murakoze murakoze cyane muvandimwe Celestin komeza niba munyumva ndabona hariho abandi bari kuza turakumva okay nagira rwose ngo mbashimire mwese uko muri aha ari abamaze kugira ijambo batubwira cyangwa n'abandi baje kudushyigikira ndashaka kuvuga Padiri Thomas Nahimana perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro na delegation yamuherekeje siniriwe nyivuga yose kuko ni benshi ariko harimo abaminisitiri namenye babiri aya ministre Murebwayire Félicité akaba na ministre Innocent Niringiyimana akaba n'abandi bashyitsi rwose bimena turi kumwe aba ari abari mu nzego zinyuranye zo muri iyo guverinoma batari ba ministre necessairement ariko hakaba hari n'abandi bari mu ishuri ridufitiye akamaro gakomeye cyane byatangijwe n'iyo guverinoma kandi dushyikiye ndamukije nanone abo duhuriye mu rwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda abo muri komite mpuzabikorwa n'abandi bafite inshingano zikomeye muri urwo rwego by'umwihariko ndashimira abagize itsinda rishinzwe iyi mihango yo kwibuka itsinda ry'isakazamakuru ryadufashije nanone dufatanyije na radiyo televiziyo Isi n'Ijuru gutangiza no kuba dushoje iyi mihango ikomeye cyane iki cyunamuro turangije uyu munsi cy'ukwezi k'ukwakira 2022 ni ubwa mbere mu by'ukuri kibaye nk'uko twabitekereje nk'uko twabifatanyije n'abandi banyarwanda benshi nk'uko abanyarwanda benshi batugaragarije ko babishyigikiye nanone hari n'abandi bavuze ko batugaye kubera ko tutari dukwiye kwibuka inzirakarengane z'abahutu zishwe na FPR Inkotanyi kandi ntihagire uwibeshya ngo ni abantu bari mu ngoma ya Kagame gusa hari n'abandi tubana hanze babirwanyije cyane ku buryo bugaragara ariko uyu munsi si cyo cyatuzindukiye uyu munsi turagira ngo dusoze
uyu muhango twatangije kandi wageze neza cyane umuvandimwe wacu Celestine Komeze yavuze ibikorwa byose twatangiye mu byukuri kuko tutarabirangiza nyuma y'uyu muhango nejo ejo bundi ukwezi gutaha n'ikindi gihe cyose tuzakomeza kujya twibuka abacu iyo tuvuze ko twibuka abazize jenoside yakorewe abahutu ntabwo tuba tuvuga ko twibagiwe abandi banyarwanda bishe mu buryo bunyuranye ntabwo biba bivuga ko twibagirwa abatutsi abatwa bishwe mu gihugu cyacu no muri Congo ndetse mbisubiremo nk'uko twabivuze dutangiza iki cyunamo twebwe muri RBB nk'uko twemera jenoside FPR yakoreye abahutu kuva muri 90 iyo jenoside ikaba yarabereye mu Rwanda no muri Zaire ariyo yahindutse Repubulika ya Demokarasi ya Congo twe muri RBB abo basibitemere huza abanyarwanda twemera ko n'abatutsi bari mu Rwanda muri 94 bakoreye jenoside ariko muri uku kwezi tukaba twaravuze tuti nk'uko n'ubundi dusanzwe twitabira icyunamo cyo mu kwa kane kirebana na jenoside yakorewe abatutsi muri uku kwezi kwa cumi kuko niko twatoranyije turagira ngo by'umwihariko twubahirize duha agaciro dusabire mu mitwe yacu dushyingure mu cyubahiro abacu bishwe na FPR ibaziza ko ari abahutu ubwo rero abashaka kuzanamo ko bitanye baribeshya kuko ahubwo twe turareba bose ariko buri bwicanyi tukabugenera igihe cyabwo kuko butabaye igihe kimwe ko butakozwe na bamwe yewe nta nubwo byakozwe kimwe ubwo rero abantu babyumve neza ko twebwe tutavangura amoko ntibishoboka umuryango wacu wabubatse ibitemere ihuza abanyarwanda ugizwe n'amoko kugeza ubu n'abiri abahutu n'abatutsi ariko hari n'abatwa batubwiye ko bashaka kuzamo tugafatanya urugendo uyu munsi ndagira ngo nubwo twibuka izo nzirakarengane z'abahutu zishwe na FPR muri jenoside yakorewe abahutu nyine twibuke n'abitangiye abanyarwanda kuko si abanyarwanda gusa bishwe kuri iyi tariki 29 y'Ukwakira navuga ko victime wa mbere wa FPR Inkotanyi umwe mu ba mbere ni umuntu wari ukwiye kuba yaramaze kuba umutagatifu Musenyeri Christophe Munzihirwa niho bamwishe urubozo hari Bukavu baramurasa barangije kumurasa baramubaga Inkotanyi abasirikare babikoze bageze aho umutima ubariye barabivuga bamaze kumubaga baragenda bajugunya umurambo we imbere ya katedrali y'i Bukavu niriya benshi muri twe tuzi Musenyeri Munzihirwa rero nta kindi bamujije ni uko yari amaze iminsi mike akoze disikuru yiyama FPR yiyama ingoma y'u Rwanda yari maze kwica abahutu benshi hari i Bukavu n'ahandi muri Kivu avuga ati gahunda yanyu irazwi mwari mukwiye guhagarika ubwo bwicanyi bati twebwe ntabwo dushobora kwihanganira umuntu wavugira bariya baramwica ubwo rero uyu munsi nawe tumuzirikane tumusabire kuko nubwo ari umutagatifu ariko buriya amasengesho yacu ntabwo yaba imfabusa nawe basabye rwose ko twasabira Musenyeri Christophe Munzihirwa nanjye kuba mukuru wacu yitabye Imana adakuze cyane ni umuntu wavutse mu 1926 apfa mu 1996 murumva ko atarashaje cyane hari n'abandi rero buriya sinavuga abihaye Imana gusa ariko muri Kivu honyine FPR Inkotanyisha abapadiri n'abasenyeri benshi harimo abasenyeri barenze 5 ndakeka muri Sud Kivu no muri Nord Kivu
abo bose tugomba kuyuka kuko ntakiri bazize bazize ko bavugiye impunzi z'abahutu zicwaga zarimburwaga na FPR muri kiriya gihe ntitwakwibagirwa n'abanyekongo benshi babizize babizize kubera ko bacumbikiye impunzi babizize bamwe bo muri societe civile n'abandi bagaragaraga icyo gihe babisha kugira ngo babacecekeshe batazaba batanga buhamya twebwe rero muri Rwanda Bridge Builders iyo tuvuga ngo turibuka abazize genocide yakoreye ya FPR yakoreye abahutu ntidushobora kwibagiza abo bose batuzize abo bose batuvugiye bavugiye abacu bicwaga icyo gihe FPR ikabamba ubuzima nkuko tutakwibagirwa impunzi z'abarundi zimwe muri zo zari zarabaye mu Rwanda ariko hari n'izindi zabaga muri Congo FPR yasanzeyo ikabatikiza ikabarimbura twe tukiriho tugomba kubyibuka tukabyibutsa n'abandi ndetse tukaba twasaba na guverinoma y'u Burundi utangira kubavugira kuko ntabwo bavugira bihagije nta n'ubwo twakwibagirwa kandi abanyekongo FPR na guverinoma y'u Rwanda kuko batera Congo ni guverinoma y'u Rwanda yabikoze iyobowe na perezida Kagame we yari ataraba perezida ariko ni wari ministre wa defense w'ingabo abateye bari ingabo z'u Rwanda za FPR Inkotanyi abanyekongo rero uyu munsi bavuga ko hamaze kwicwa abarenga miliyoni 8 hari n'abavuga 12 ntidushobora kuvuga abazize genocide yakorewe abahutu mu Rwanda no muri Congo muri Zaire abo tutabavuze tutifatanyije n'imiryango yabo tutabasabiye ubutabera yumvikane ko inzirakarengane z'abanyarwanda z'abarundi z'abanyekongo cyane cyane mu bwoko bw'abahutu ariko n'abandi benshi bapfuye bazira ko FPR yashakaga kurimbura abanyekongo ngo ubone aho ishyira abayo yifuza gutuza muri Congo ikindi tugomba kugarukaho nuko abashaka kutuzanamo ivanguramoko twe tudafite kandi tudashobora no kugira bamenye ko n'abatutsi n'abatwa biciwe mu Rwanda ndetse no mu mahanga baba abishwe kuva muri 1994 baba bishwe nyuma umwe umwe abiciwe Uganda abiciwe muri Kenya abiciwe muri South Africa abiciwe muri Malawi muri Zambia n'ahandi abo bose turabazirikana tubashyira narengeye gukoresha ijambo ry'Igifaransa avuga ngo ni tableau de chasse ya FPR barahize nabo barabica bavandimwe rero banyarwanda bavandimwe ndagira ngo rwose nshimire by'umwihariko abaduteguriye iki cyunamo bateguye umuhango w'uyu munsi nuwo twakoze ku itariki ya mbere y'ukwakira uko bakoze akazi gashimishije cyane batugaragarije n'inzira tuzakomeza gukurikiza mu myaka itaha tukajya tuvuga ukuri twemye ntihakagira abadutera ubwoba ngo natwe tubyemere bazakora ibiganiro kuri za YouTube haba i Kigali cyangwa mu mahanga bazadutuka bazatubeshyera mu bimenye ko ibyo twatangije atari ibiseko ni intambara nk'izindi mu bimenye tubimenye nimwumva badutuka ntimukagire ubwoba mugomba nanone kubungabunga umutekano wanyu ariko ukuri niyo ntwaro dufite twebwe muri iki gihe ukuri kuvuga ukuri kuvuga ububi bw'umwanzi umwanzi w'abanyarwanda n'ubica ntabwo ari uri mu mahanga umwanzi w'abanyarwanda n'uwica abanyarwanda n'uwabishe kandi akaba akomeje kubica umwanzi w'abanyarwanda n'ujya kubangisha mu mahanga murabona ko muri iki gihe muri Congo byacitse urwango abanyekongo bafitiye abanyarwanda muri iki gihe kubera ingoma ya FPR Inkotanyi muri anabwo ni nko kongera kutwica kuko abanyekongo babonye uburyo batumara twabiciye abantu
ariko aho kugira ngo twicare tubasaba imbabazi dukomeje kubatera dukomeje kubarimbura dukomeje kubasuzugura bira rero nabyo tujye twizirikana muri ibi bihe nyine bitwibutsa ibyabaye tujye twibuka ko dufite ubuyobozi bw'igihugu cyacu aho kugira ngo budushakire ubucuti mu mahanga ahubwo butwangisha cyane cyane ibihugu by'abaturanyi kubera intambara z'urudaca kubera kwiyenza no gukora mu jisho abaturanyi bacu iyo ntambara y'ukuri yo kurwanya ikibi yo kurwanya ubwicanyi yo kurwanya akarengane mu gihugu cyacu tugomba kuyikomeza tutibagiwe nanone n'abacu bose bari muri za gereza mu Rwanda prison zo mu Rwanda zuzuye inzira karengane buri munsi barafungwa ejo bundi twumvise ko hari umudamu witwa Nyesi nawe ngo bafashe ntabwo ndamenye neza uko byagenze ariko baramuhamagaje kandi akenshi yari bihamagaje umuntu kuriya ntabava mu maboko twibuke bari abasore n'inkumi bafunze kuva umwaka ushize sinabavuga bose ariko navuga nk'abakarasira cyuma Theoneste n'abandi bose bafashwe ngo kubera ko bavugisha bavuze ukuri kuri YouTube kubera ko bashaka kwimakaza impinduramatwara impindura butegetsi ariko hataminitse amaraso nanone ntitwakwibagirwa by'umwihariko impunzi z'abanyarwanda zikomeje guhohoterwa no guhungitwa mu mahanga murabibona ko muri Afurika y'epfo no mu bihugu byo mu karere ka Afurika nyine y'epfo bakomeje kutwicira abavandimwe abarogwa haraswa abicirwa mu mazu yabo ntitumenye uko byagenze by'umwihariko ariko hari impunzi zo muri Congo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ubungubu bamerewe nabi cyane kuko iyo bavuze ngo bafashe Rucuru ngo bafashe Bunagana twarabimenye hari ibiganiro bakora kuri za Twitter hari ibiganiro bakora ahandi tukagerageza kumva icyo bashaka kuvuga mu by'ukuri kibajyanye ukurikije n'imvugo ya Perezida Kagame ukurikije discours Perezida Kagame yavuze ko FDLR ngo ari iteye ikibazo u Rwanda akaba ari igituma batera Congo umuntu wese ukuze uzi ubwenge yumva icyo ashatse kuvuga mu kwitwaza FDLR kugira ngo yongere ajye kurimbura impunzi z'abanyarwanda barabivuze ngo FDLR ishaka kurimbura abatutsi bo muri Congo ubwo rero uhereye kuri iyo mvugo wumva ko impunzi z'abanyarwanda ziyo zizazira wenda ko ari abahutu iyi ni ya jenoside rero igiye gukomeza hamwe n'izo mpunzi rero z'abanyarwanda tumenye ko n'abandi banyekongo bazabigwamo ari benshi abibwira ko Kagame agiye gutabangwa abatutsi b'abanyekongo bari benshi cyane ikimujyanye ni ukugira ngo abitwaze yitwa ko agiye kubarinda jenoside nk'uko babyanditse kuri iyi minsi noneho abona uko yica impunzi kwa kundi yavuze ko ababajwe no kubatara abarangije abikore inshingano bihaye kuva kera ayigireho maze rero bavandimwe nagira ngo wende uyu munsi dukomeze imihango ijambo nari mfite ni iryo hari ibindi nashobora kuvuga ariko reka mbe ndetse bitaba birebire cyane dukomeze kuzirikana abacu dukomeze no gutekereza niba hari abandi bifuza kugira ubutumwa batugezaho rwose umugoroba ni uwacu twese twabaha ijambo niba hari undi bifuza kuvuga isengesho gusabira abacu ntabwo dushobora kugira uwo dupfukirana umugoroba ni uwacu nanone bitabaye birebire cyane ndabona ibaye isaha ariko turacyafite igihe kirekire dufite nibura nk'isaha ku buryo abari kuri tekinike batwemereye twaganira abantu bakongera bakaba batanga ubuhamya butarenze iminota ibiri abandi bashaka kuvuga isengesho nk'uko Madame Grace yabigenje nabo bagafata ijambo rwose bakaritugezaho ntabwo ari ngombwa ko haba hari padiri cyangwa pasteri cyangwa shehe ababishatse bose bafata ijambo ariko ntibajye barenza iminota ibiri murakoze cyane nongeye kubashimira kuba mwaje kwifatanya natwe
Maze rero nkuko twabivuze dufite abashyitsi b'Imena baje kudufasha kwizihiza uyu muhango
barimo guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ubu rero tukaba twabaha akanya niba hari akajambo bifuza kutugezaho noneho bakaba bakatugezaho tubatega amatwi rero Nyakubahwa Ambasaderi Jean Marie Ndagijimana umuyobozi w'iri shyirahamwe ryadukoreye ryakoreye Abanyarwanda igikorwa gikomeye cyane muri iyi minsi murabubatsi b'amahoro ni kwishyirahamwe mwaryise murabubatsi iteme rihuza Abanyarwanda iki gikorwa rero mudukoresheje uyu mwitozo mudukoresheje muri iyi minsi 30 biragaragaza ko koko ari umwitozo w'iteme ryo guhuza Abanyarwanda kubera ko muri iyi myaka yose ishize hari igice kimwe cy'Abanyarwanda by'umwihariko mu bwoko bw'Abahutu batabonye uko nabo bafata iminsi ikwiye ngo bibuke iriya nzira ndende banyuzemo nk'uko wabivuze ntabwo kwibuka akaga Abahutu bahuye nako byibagiza bikwiye no kwibagiza na gato akaga abandi bene b'igihugu mu bwoko bw'Abatutsi bahuye nako mu Rwanda kandi koko tumaze igihe tumaze imyaka twibuka buri mwaka tugira amahirwe yo kwibuka akaga abo mu bwoko bw'Abatutsi bahuye nako genocide bakorewe igihe twarayivuze turayivuga turayiririra tuzanakomeza ariko hari hariho ikibazo gikomeye cyane cyuko abo mu bwoko bw'Abahutu bo batanemerewe kwibuka ibyo bahuye nabyo ubwo rero tukaba tubashimira ukwezi kwatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa 10 iyo tariki turanayibuka mu mateka ko muri 90 nyine aribwo u Rwanda rwahinduye isura ubwo inkotanyi zemeza kugaba igitero zigamije gufata ubutegetsi bwose mu Rwanda akaba kohera kuri uwo munsi abanyarwanda batarahwemye gupfa nta munsi hadapfa umunyarwanda kuva icyo gihe yishwe hari ibihe byagoranye nyine nk'ibiririmbwa muri indirimbo ko iby'abantu bakomeje gusubiramo byicwemo abantu benshi nditwakwirwa twongera kubirondora nubwo byakomeje kuvugwa kuva inkotanyi zatera abantu barishwe za byumba igihugu cyose kiza gukwiramo intambara umukuru w'igihugu aricwa genocide y'abatutsi iratangira inkotanyi zifata ubutegetsi zirakomeza nazo zitsemba uko zishoboye n'ubushobozi bwose zari zifite hano ntabwo byakenewe ko hagaruka ku magambo yagiye avugwa n'abayobozi barimo na Paul Kagame ugakora rwose bari bashaka kurimbura abantu bose ngo bamare ariko hishwe abantu benshi cyane none rero bavandimwe uko nguko mwadufashije muri uku kwezi kwibuka abo mu bwoko bw'Abahutu genocide bakorewe turabashimira ko hakozwe ibiganiro byinshi twagiye dukurikira hatangwa ubuhamya abantu baratubura baravuga bavuga ko baro bahuye nako ntacyo bikanga uwabibona gutya yagira ngo ntibivuye kure bivuye kure rwose ko abantu bagaragara bakavuga nabo ntacyo bishisha bumva babifitiye uburenganzira uko bishwe by'umwihariko bakitwa na FPR Inkotanyi iryo jambo mwasubije abanyarwanda rwose murishimirwe irishyirahamwe ni hari mvugo usigaye yarateye ngo rwamo ni ryubahwe irishyirahamwe ryose ni ryubahwe kuba ryarahaye abanyarwanda ako kanya iryo jambo bakarisubizwa yerege ibi nyine ni bivuga mu principe ikomeye nta bantu bashaka kubaka igihugu batareshya mu gihugu ngo bareshye mu buzima bareshye mu burenganzira bareshye no mu rupfu kuko icyo FPL yakoze gikomeye kandi kabikora ibizi nuko yakomeje iyi ngeso yo kurimbura igice cy'abenegihugu ntabwo ariyo yayizanye icyo wagira ngo ni indwara yokabye abanyarwanda ko abategetsi bashobora kwicara bakumva bashobora kurimbura rwose bafite uburenganzira bwo kurimbura igice kimwe cy'abenegihugu iyo ngeso nimubona twayikize muzamenye ku Rwanda rwakize ko hatabaho abategetsi mu mutwe wabo bumva kugira ngo bakomeze babeho hari abo bakwica bigakunda cyane cyane rero byitiranyijwe n'ubwoko ako nakaga nyine ubwo niyo turi mu ruhando rw'amahanga mujye mumenya ko ari ibibembe turwaye ibyo bibembe nitabikira ntawe tuzagera uretse iyo ngeso rero yo kurimbura igice cy'abenegihugu FPL yazanye ubundi bwenge bushyashya bwo gushaka kurimbura abantu ikoresheje indi ntwaro ya kavutindi y'agahinda agahinda n'uguhemukira abantu ukababuza no kugira agahinda
kwicira umuntu ukamubuza no gushyinguruwe ukamubuza kumwibuka ya icyo gihano kiraremereye kiraremereye cyo gihano FPR haya abanyarwanda sinirwe mvuga kubicisha ubwoba no kubicisha umujinya kubera karengane ariko mutekereza ko gahinda kubera ko turi kwibuka bo twatakaje ni intwari ikomeye abari mu gahinda barigunga abari mu gahinda ntibashobora gutekereza ejo hazaza abari mu gahinda ntibashobora gukora politiki kuko nta mushinga bakora namwe mutekereza imyaka abanyarwanda bamaze muri ako gahinda mutekereze ko iyo myaka 20 n'imisago ndetse ni 30 n'imisago abantu bari mu cyuna mu kitari badashobora gukora ngo kizarangire numve namwe icyo gihano cy'iyo myaka 30 akari nayo mpamvu nyine irishyira hamwe riteye intambwe rwose yo kugemeza ko abo mu bwoko bwawo tuna bakorewe genocide ndetse bakabuzwa kwibuka bakaba bahawe iminsi 30 ya mbere araga uvuze ngo nagahigo gaciwe sinzi niba byaba ariko bigomba kuvugwa ariko ni nako bagize neza ni kado ikomeye cyane muhaye abanyarwanda none rero bavandimwe ntabwo guheranwa n'agahinda nyine byubaka akaba ari nayo mpamvu mbona ko iyi logique yo gushyiraho iminsi 30 bakatubwira bati ni mwibuke ariko nimurangiza mukurikiriye ubuzima burakomeza hari umugabo w'umunyarwenya ugusetsa cyane uba muri wahungiye muri Uganda uvuga ngo ubutegetsi nibuhinduka ngo tuzaba abanyarwanda imyaka ibiri yo kurira ngo bajye birirwa barira kuva mu gitondo kugera nimugoroba urabona ko byaba hari bifite n'ishingiro ariko abubatsi bitemerewe z'abanyarwanda baratubwira bati iminsi 30 tuributse kandi turakomeza twibuke ariko nyabune bari no kutwicira ijisho bati mukora uko mushoboye kose muvuge akababaro kanyu twuname ariko birangire ubuzima bukomeze kuko u Rwanda ruracyariho n'ubuzima buracyariho ubuzima buracyakomeza twapfushije benshi ariko hari igihe kigera ni nayo logique y'icyunamo nyine kunama no kunamuka ko turekura abapfuye kugira ngo duhangane n'ejo hazaza bityo rero kwibukanya kuri kukaba kwibuka ariko abantu banahagurukira ko ubutegetsi buhinduka ubutegetsi bufite ingeso yo kurimbura igice cy'abanyarwanda ubutegetsi bufite ingeso yo kubicisha agahinda buhinduka hakajya ubutegetsi bwemerera abanyarwanda bose kubaho bareshya mu gihugu cyabo kubaho bafite uburenganzira bumwe kubaho bisanzuye kubaho bashobora guharanira kwizera ejo hazaza iri tabaza ry'icyizere mucanye murishimirwe kandi rikomeze ryake ingufu zo guhindura ibintu zirahari abanyarwanda barazifite ariko bari mu cyunamo ntibabimenye abantu bari mu gahinda ntibabibuke ingufu bafite icyo gihe cyo kubitekerezaho ubwo icyunamo rero kirangiye cy'iminsi 30 abanyarwanda kazi dukomeze twese dufatanye n'iteme ry'abubatsi iteme abubatsi ishyirahamwe ry'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda dukomeze turebe uko abanyarwanda bakomeza guhura bakungikanya ingufu bakivura agahinda bakagerageza guhindura ibintu mu Rwanda kugira ngo u Rwanda rw'ejo ruzakira abana rubareme mu icyizere ndetubaragamarira n'agahinda gusa murakoze rero kuri uyu mugoroba mwongeye kuduha w'iki gitaramo abanyarwanda bahuye n'uruva gusenya biciwe abantu benshi bakaba baragize amahirwe yo kurokoka mwihangane kugera kure biruta gupfa abakiriho nyine bageze kure mwongere muhaguruke mwubure umutwe ntimugume mu iterabwoba FPR ikomeza kudushyiraho ntimuheranwe n'umujinya kubera karengane mwahuye nako ariko by'umwihariko twumve ijambo iteme ritubwira ntiduheranwe n'agahinda duhaguruke twubake u Rwanda dukomeza guhura iteme nicyo bivuga dukomeza kugerageza ababyumva bose kwihuza akababaro ntikadutandukanye akababaro ntikatume dusubiranamo ahubwo akababaro kaduhuze iteme umuntu aryambuke avabara asanga abandi dukomeze dufashanye gutekereza u Rwanda rw'ejo murakoze nongeye gushimira ambasaderi nabo mufatanya mu iteme rihuza abanyarwanda muzakomeze mukore na initiative zindi nyinshi na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro duhagarariye hano muri uyu muhango izakomeza iresha ifite ubushake bwo gukomeza gufatanya namwe mu mishinga myiza nk'iyihuza abanyarwanda kandi yatuma barushaho kuva mu kababaro bagatekereza bakagira icyizere icyo cyizere kikabaha imbaraga zo gukomeza guharanira ko u Rwanda rwahinduka u Rwanda rwatwakira twese rukaba u Rwanda rwa twese murakoze murakoze mu izina rya komite mpuzabikorwa ya RBB tubashimira twongeye kubashimira kwa mwaje kudutera inkunga rwose
tukaba dushimira kandi perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro ijambo ryiza amaze kutugezaho nanone nka nibagiwe n'umuhozi n'umukuru muri twebwe nawe wamubanjirije maze rero nk'uko byavuzwe uyu mwanya mu mwanya wa twese n'abandi bose bari muri uyu muhango ubu muhawe umwanya ufite icyo ashaka kutugezaho cyangwa ufite isengesho yifuza kuba yatuvugira tubahaye umwanya rwose mwinigure nicyo cyaduteranyirije hano ni ukugira ngo twese hamwe tuzirikane abacu bazize amaherere ubwo rero uwaba yifuza kugira icyo atubwira umwanya nuwe rwose twamwakira nibazaga niba mu baminisitiri baherekeje perezida ntawagira icyo atubwira kugira ngo hataba centralisation kuba perezida gusa yaba Mwemayire yaba Niringiyimana wenda uko mbavuze bakurikiranye ntibarenze iminota ibiri ariko ntitwabima ijambo rwose baza muri mute hari banza bi ba reka banze yenda murakoze banyakubaho mwaduteranyirije hano muri iki gikorwa gikomeye gikorwa cyiza mu by'ukuri mwatekerejeho cyo kwibuka igice cy'abanyarwanda bimaze igihe bisa nk'aho ari icyaha kubavuga ari icyaha kuvuga ko bishwe cyane cyane ko ubibuza badashaka ko havugwa uwabishe uwo ari we kuba abantu barapfuye byo ni ihame nta n'uwa ariko ababishe bo ntibifuza ko bivugwa kuko wavuga ntiwavuga ko umuntu yapfuye utavuze icyo yazize mwagize neza rero gutera intambwe mukagera aho abantu bose batinyuka bakavuga bati nyamara burya n'abahutu barishwe kandi bishwe na FPR cyo nukuri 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 bajya bavuga ngo kwambaye ubusa ariko nukuri nukuri nyakuri kutari nka kumwe kwa wa undi wavuze ngo nukuri ngo ni nukuri kwimpamo bo rero ni byiza rwose ko mwatekereje mutya mugakura abantu mwipfunwe bashyizwemo imyaka myinshi nifuza ko n'abakirifite babandi bagerageza kwisanisha n'imvugo za FPR baza ntibavuga bibirabujijwe ntibabivuga abantu batobore bavuga ibyo batekereza uwababaye wese avuge n'icyatumye ababara biremewe amahame ntabwo agomba kuzatubuza kuba abo tugomba kuba murakoze rero nge nta byinshi navuga cyane cyane ko ngiye kuvuga inyuma yuko muhaye ijambo perezida nta biba bisa nkaho nta kindi gisigaye cyo kuvuga gusa ndabashimiye mwagize neza iki gikorwa gikorwe mu gihe runaka gishoboka ku buryo buri wese yumva ko nawe bamuhaye agaciro ke abe babahaye icyubahiro hanyuma abanyarwanda bazave mu marira ahoraho twubake igihugu kizira guhora tuganya turebe ko hari aho twazagera murakoze reka nanjye nkomerezeho nyakubahwa perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro nyakubahwa koordinateri wa RBB ikiraro gihuza abanyarwanda banyakubahwa duteraniye hamwe tuzirikana ukwezi gushize twibuka inzirakarengane z'abahutu zishwe urw'agashinyaguro na FPR harimo twebwe twibuka nk'abakorewe icyo cyaha cyangwa se abacu bakorewe icyo cyaha ndetse n'abanyarwanda banyuranye tutari kumwe ariko
batagize amahirwe yo gukora umwaho nk'uyu imyaka 32 ikaba yari ishize abantu barahawe igihano cyo kutibuka damnatio memorie iki gihano turashimira RBB nk'uko nyakubahwa perezida yabivuze ko yagishyize ku ruhande ikaba yarahaye yaraciye inzira ku bahutu biciwe gutera intambwe bakegura gatwe bakareba hejuru abasigaye bakavuga bati natwe dukeneye ubutabera nagira ngo wenda kakanya ngafate ngira ngo ngane muri nkubwe cyangwa si iyo nguni y'ubutabera kwibuka rwose ni intambwe ikomeye kuko byongera kwibutsa amarangamutima y'uko ukiri umuntu hari igihe umuntu akwibagiza kuri n'umuntu ukaba igisimba kandi nawe ukabyemera ubwo ndavuga kuri ubwo abahutu bari baremeye ko kutibuka ari bibaho ko umuntu akwicira ukabyibagirwa ntunabyiteho bibaho ariko umwabibukije yabukije ko ari abantu twagira ngo tubihuze n'abavandimwe bacu b'abatutsi nabo biciwe iki gihano nabo baragihawe ariko mu bundi buryo ubwo rero ndagira ngo intambwe ikurikiyeho ibe iyo gushaka ubutabera ubutabera ntimuzabushakire ku bazungu ku banyamahanga nitwe tugomba kubwishaka wenda ntituzabe abacamanza ngo tube n'abarega ariko dutere intambwe yo gushaka ubutabera ni muri urwo rwego wenda nababwira ko nka guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro yahise itera iyo ntambwe maze kubona igikorwa gikomeye mwakoze iteganya uburyo ki abanyarwanda bose biciwe bashobora gutanga amakuru noneho minisiteri y'ubutabera igakurikirana ibyo birego nagira ngo rero RBB nk'umuryango dukorana twumvikana dushyize hamwe muri byinshi babwira abanyamuryango babo n'abandi banyarwanda badukurikiye ko ayo marembo yafunguwe ko tugomba gushaka ubutabera dutanga amakuru turega cyangwa se tugaragaza ibyaha twakorewe n'inkotanyi kuva ku ya mbere kwa 10/90 kugeza magingo aya harimo n'iki cyaha cya jenoside numva rero aricyo nashimangira nongera gushima RBB Bridge Builders iyi ntambwe yateye kandi nk'uko nyakubahwa perezida yavuze guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro ishyigikiye ibikorwa nk'ibi kuko ari n'intambwe y'ubutabera kandi yunga abanyarwanda ikuraho za kirazira FPR yashyizeho nk'uko mugenzi wanjye yabivuze aba rero nkomeje gukomeza abanyarwanda bose bahuye n'ibi byago ngo ntagahora gahanze kunamuke hanyuma dushake ubutabera kubera ko ariyo nzira yonyine izaca umuco wo kudahana mu Rwanda murakoze murakoze abamaze gufata ijambo ba ministre ba guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro turabishimiye kandi nk'uko mwadushyigikiye natwe ntituzabura kubashyigikira kuko niba duhuje ukuri uko kuri tugomba kuguharanira twese hamwe ubwo rero nkaba nasaba n'abandi bari muri uyu muhango ufite icyo yifuza kuvuga nawe rwose umwanya ni uwanyu yakitubwira Thank you.
ndabona cyagihe cyo kwibuka kigeze banyarwanda nimundeke mundeke nanjye mvuge intimba yanshegeshe bavandimwe maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe ipfunwe n'abatangiriye nabi bakarihanika iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryanjye iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryanjye Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira ubwo cyagihe cyo kunama kigeze banyarwanda nitwemere mwemere namwe bategetsi bihanganye muceceke uyu mwanya ntabwo ari uw'impaka zango turwane si n'uwo gupfundikira n'ukuri turwanira urupfu abo ngabo barurwanira nuko bataruzi abo ngabo barurwanira nuko bataruguzi Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Ese ubundi banyarwanda mureke mbibarize munsubize urupfu n'ibyago twabonye n'iki byatwigishije kidapfa aho ngaho ntiturangamira iyi mihanda amazu n'imodoka bihenze sinakubwira ubumuntu niyo ntango y'ubugingo butajya bupfa ubumuntu niryo kamba ribera intwari Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira
butaka nyirubukozwe manyirubuteruranwe nake bakintumira butaka nyirubukozwe mo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira ndabona uno muhango ugiye guhumuza nubwo kuzirikana uwawe igihe cyose ugihumeka ntago bijya bihagarara ariko rero ndabona hamwe burije abandi nabo bafite izindi gahunda bagomba kujyamo ubwo rero kugira ngo dusoze uyu muhango nasaba umuyobozi mukuru ambasaderi Jean-Marie koordinateri wa komite mpuzabikorwa ya RBB nanone kwihangana agafata akajambo ko gusezera ku baje kwitabirira uyu muhango byanashoboka akatubwira muri makeya ibizakurikiraho kuko nyine kwibuka ntago bijya bihagarara kandi nk'uko n'abagize guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro bayivuze ntabwo bigomba guhagarara mu kwibuka gusa hagomba kubaho n'ubutabera ubwo rero ijambo ni irya koordinateri murakoze cyane muvandimwe komeza ndavuga ijambo rigufi rwose kuko nkeka ko ibyangombwa byose twabivuze ariko ndagira ngo mbwire cyane cyane abashidikanya kuri uyu muhango abakeka ko hari ibindi bitekerezo duhisha inyuma bafite uburenganzira ariko nshimire abagize abari kuri tekinike barangije badushyiriraho iyi ndirimbo y'umwana wacu muvandimwe wacu wa Kizito niyo wabaga umurusha imyaka 50 yatoranyagamo kumwitana mon frère cyangwa ma soeur niyo wabaga umurusha imyaka 50 yaravuga ati mon frère buriya ni ijambo rikomeye cyane umuvandimwe maze rero abagikomeza kutumva neza icyo tugamije bazicare bashyireho iyi ndirimbo hataka nyirubukozwemo bayumve bitonze bazumva impamvu umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo gutaka anatabaza bibaye ngombwa yisunga Imana yisunga abavandimwe yisunga n'abandi bose bahuje akababaro ndetse n'abamuhemukiye akabiyegereza kugira ngo nabo wenda bikubita agashyi bunamure icumu nicyo yari agamije ahimba ziriya ndirimbo zose iyi ngiyi iri mu za nyuma yasohoye rwose ndetse yasohotse ku mugaragaro ingoma ya FPR imaze kumwivugana
yarakitegura itararangira neza niriya video yayo hari ukundi yari kuyirangiza ikaba version finale ariko kwikoza ubwabyo birashimishije agikeka ko amagambo dukoresha cyangwa ibiganiro dutanga ubuhamya abavandimwe bacu batanzemo ku kwezi kose bazongere basubire muri ubwo buhamya yibaze niba abo ngabo batanga ubwo buhamya ari inyamaswa cyangwa niba ari abantu bumva akababaro bafite akababara mumaranye imyaka 32 karababoreyemo barabujijwe kukavuga batazaho imirambo y'ababo iherereye imwe barayitabye mu byobo cyangwa barayitwikiye muri parike y'Akagera icyo gihe bazamenya neza mu by'ukuri icyatuzinduye kugira ngo dushyireho uku kwezi kw'icyunamo kuzuriza ibindi byunamo bisanzwe nongere mbisubiremo nongere rero mbashimire twifatanyije uyu mugoroba ishimire n'abanyarwanda abanyekongo abarundi abaganda n'abandi bose bavuga cyangwa bumva ururimi rwacu mbashimire kuba bakurikiye iki kiganiro kandi mbashimire ubwitabire bagaragaje muri uyu muhango no mu bindi bikorwa kuko birebye ubutumwa batugezaho usanga rwose bari bakeneye ko uyu muhango utangizwa ipfunwe rikagabanuka kandi ntawe tubangamiye ntawe twibasiye ari ukugira ngo abanyarwanda bose Padiri Thomas yabivuze n'abandi bavuze babisubiyemo kugira ngo abanyarwanda turebe ko bagira amaboko areshya kuko abafite amaboko atareshya ntibahoberana twe turashaka igihugu abanyarwanda bose bashobora guhoberana bakabwirana bati warambutseho wiriwe gira amahoro ni rwo Rwanda twifuza ntabwo twifuza u Rwanda umuntu ajya hariya akavuga ati narabishe ikimbabaza nuko ntabarangije nuko ntabishe ngo mbamare akaba akomeje rero kugerageza kubamara ariko aba yashaka kumara mbere yongereyeho n'abandi muri iki gihe ararimbura aramara abanyarwanda bose nta nubwo akivangura amoko arica abeje yabeshyaga ngo aje kubatabara ngo aje kubabohora ibyo nabyo abanyarwanda tujye tubyibuka ntakongere kutubeshya n'abandi bashaka kwikoresha gukoresha ibyo byo gutabara abanyarwanda kandi bashaka kubarimbura nabo tukanura amaso ducane ku maso nk'uko wa wundi yabivuze ntitubemerere kutujyana aho bashaka dusabe ko haba demokarasi demokarasi tujyana ijyana abanyarwanda aho abaturage bishakiye atari aho abicanye nk'abariya batuganisha bashimire rero abatabonetse muri iki kiganiro umunara ko muri uyu muhango hari abatubwiye bati mutubabarire batugejejeho ubutumwa nabo turabashimiye kandi nk'uko nabibabwiye kandi nk'uko Celestine ikomeza bivuze ibikorwa biracyari mu nzira ndagira ngo mbabwire ko muri uku kwezi kugiye gutangira kwa 11 tuzakoresha ibiganiro mbwirwaruhame za conference za colloque zo kuvuga ukuri atari nka za zindi ziherutse kubera i Kigali zari zuzuye ibinyoma atari nka ziriya conference ziherutse kubara mu Busuwisi z'ibitutsi atari ibiganiro byo guhohotera cyangwa guhungeta ni ibiganiro byo kugira ngo twibukiranye amateka yacu ariko tuyaganisha ku bumwe nyabwo n'ubwiyunge bishingiye kuri demokarasi ubwo rero muri iyo programme tugiye kubagezaho mu minsi mike tuzajya dutumira abashyitsi bazi amateka bazi politike kandi tuzi ko bashaka kugeza abanyarwanda ku nshingano nziza nanone ntabwo tuzatumira abantu birirwa bavuga ko batatwishe ngo baturangize iyo mvugo ntabwo tuzayifuza ntabwo tuzayishyikira mu biganiro byacu tuzashyikira imvugo ireshyeshya abanyarwanda bose
irengera abanyarwanda bose kimwe itavangura imvugo irwanya iriya vanguramoko ryoka mu Rwanda kuko mu Rwanda hari ivanguramoko rikomeye cyane haba muri politike haba mu rwego rwa gisirikare haba mu byerekeye imihango yo kwibuka haba mu byifashanyo leta igenera abicu babo ibi byose tuzabiganiraho ndetse dufate n'ingamba turebe ukuntu byahinduka ukuntu abakomeje kutuzitira bava mu nzira bakajyaho guverinoma ya Rwanda guverinoma irengera kandi zirikana imibereho myiza y'abaturage nongere rero mbashimire kandi bose mbizeze ko inzira twafashe tutazayiteshukaho murakoze cyane rero ubwo mararikiye kuzakurikira ibiganiro twateguye muzagezwaho tuzagezwaho vuba aha n'amatsinda abishinzwe itsinda ry'isakazamakuru itsinda ryo kwibuka ariko noneho tukaba dufite n'itsinda rishinzwe kwandika memorandum twise cartography mapping iyo nayo tuzayifatanya n'indi miryango nayo ibikora kugira ngo tuzahurize hamwe yewe nta nubwo ari ibanga tuzabifatanya na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu mahanga kuko nabo bafitiye gahunda yo guterateranya yo gukusanya raporo z'ubwicanyi FPR yakoreye abanyarwanda n'izindi zose zitavuzwe ariko tuzabigeraho kandi mbijeje ko iryo tsinda ryacu rirakora akazi gakomeye twese turafatanyije nizere ko guverinoma ikorera mu buhungiro nayo izaza tugafatanya uwo mugambi murakoze cyane muramuke ubwo igihe cyose nimuzajya mukenera ko twaganira mujye mutubwira twongere duhurire mu byumba twateganyije tuganire mutugezeho ibitekerezo cyangwa se mutubaze ibibazo murakoze cyane dushyiraho akaririmbo ko gusoza noneho asigaye muramuke tugumye kuzirikana no kwibuka bacu iyumvire uzaramba iyumvire karasira sekuru nyagasani tabara bawe nyagasani sekuru nyagasani tabara bose nyagasani sekuru nyagasani ibuka bose nyagasani ikundore amubyeyi we ikundore warashobewe ikundore amubyeyi we ekundorere twarashavuye ekundorere ekundorere ibaze kwicwa uhagaze ugapfira muri nyagasani ukabura kivugira abo muhuje bavugirwa ukabura kivugira abo muhuje bavugirwa ikundorere amubyeyi we ikundorere warashobewe ikundorere amubyeyi we ikundorere warashavuye ikundorere ikundorere imiki ridasanzwe binekagisha twizihiwe byahindutse nk'ibyarugaju abarabacu bitabinama bitabimana ikundorere amubyeyi we ikundorere warashobewe ikundorere amubyeyi we ikundorere warashavuye ikundorere
shimbwa mu rugo sinize yabo hanze yinyiko kwa murimi yanyimbuto muhumuzanye mikivuguto kwa murimi yanyimbuto muhumuzanye mikivuguto yegundorere wa mubyeyi we yegundorere kwarashobewe yegundorere wa mubyeyi we yegundorere kwarashavuye yegundorere yegundorere Tabara bacu nyagasani bitabyinama bitabimana bitabyinama bitabimana